Niko, haguruka, haguruka. Mva, mukura amatwi, mukura amatwi. Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki kafate? Nzavugana na mushiki wawe. Ko namukubonanye? Ntabwo namuvugishije. Narakwiyamye ati nta muntu nkeneye ko nkubonana nawe haba. Mushiki wa Bora na Fred sinakubujije uwo muntu n'urukundo utagira nzabikurahe kwari wowe mubyeyi wakabinyeretse ntabwo nabavugishije ndeba wahanjije we umva rero wagakobwa we kuki utumva ibi bitwi birimo babesutemo vidange kwari ukumuherekeza ntabwo nabavugishije mbwira icyo mubwiraga sinakujije kuko na mushiki wa Bora none mushiki we ni ibiki mwavuganye nta kintu twavuganye habe na gito mbwira ntacyo mbwira nari muherekeje ndagukubita urababa ese aka kararyana nkukubita urushyi ruriseriye nkukubita urushyi ruriseriye wawe akura umuswa umuhagura iki narakwiyamye nguha agasopo turumvikana tujyana amasezerano ku cyo yarenzeho ndavugana nawe ndeba ntabwo nayarenzeho nta kintu namuvugishije nawe akamuvuga ari amagambo uri kumubwira aribyo muvugana mwishimye museka kavati karamira ubusa kuki umva rero nkubwire ntako nuri jackson uwo ari we nguhaye amahirwe ya nyuma subiramo Guhaye amahirwe yanyu nyahaye nde njyewe wowe nunanirwa ndaza guha Jessica amabwiriza uko akumfatira kuko we muba muri kumwangaha ajya kubita ibiboko bibiri mu gitondo saa sita na nimugoroba cyangwa se bitanu bitanu hanyuma urebe ukuntu ako kaburo kawe kukicaza mu ntebe z'akugore cyangwa se ujya urya kangahe rimwe ku munsi nibyo ushaka wabishobora wahita upfa utarire ku gihe wahita upfa rero kubwira ibyo mwavugana kubona na mushiki wa Bora bwira ibyo mwavugana ntabwo twabivugana kabati ngiye kubara ndageza kuri gatanu utarabara ndawukubita ingumi uratuhera nk'uko nabikubwiye rimwe vuga kabiri gatatu kane gatatu reka mbivuge ndikumubwira ukuntu uri umwana mwiza ndikumubwira ko uri umwana mwiza ko wita kuri Bora wita ku bantu bose hano mu rugo udufasha nyine ndi kuvuga ko uri umwana mwiza uri kundata ibyo twari turi kuvugana ntakiri twari turi kuvuga mva rero ntabwo ntureba se ndeba ko duseke sibyo aho babaye haramera neza ugomba guhora undata buri gihe imbere y'aba bantu sibyo kuko nkunda abandata nkunda abamvuga neza ntabwo ndi umugome ndi umwana mwiza abo mbere umugome n'abandi bafunga umutwe badakundana nanjye ubwo ubutaha uzabashe kumubwira uburyo Bora turi inshuti muba hafi kandi ko natanze n'umusanzu wo kuzajya kwivuriza hanze suramuse watanze n'umusanzu wo kwivuza hanze erega wowe umwana mwiza sinzi ubwo uryo ugira ariko si ibintu byiza kubinejeje binejeje umutima wanjye ntabwo nari kugukubita
Buru uri kubitishije. Ubutanuzonye. Nuzongera kwikubitisha. Nuzongera kwikubitisha. Tumvikana kavate. Kuko kwikubitisha. No kutikubitisha bizaturuka muri wowe. Nuza n'urutwe runini nako gatwe kanini, dorufite gatwe kanini. Ayo kwagira ngo karabyimbye karaguka. Aya niyo maguru umva si habe sindanagera no murugo amakuru sa rugenda amakuru se yaba meza gute na urambazara mubizi se umva nako ntago hasa na hantu ubyaro habi urabizanye se urabizanye nyene sana turi amakuru se yaba meza n'umwana wanje ne sana nyene se ko mbono ufite amashyushyu Fata umva. Kureba se fata neza. Ego kunapfunyitse mutungu twishe. Kanga nikize. Do. Dore ngaka. Aka kana. Aka kana umva rero. Just got kumvikana. Kumvikana. Dore. Byose ndabyujuje. Ibyo mwana umwe ndabizwe ubuhoze ndabukuzane ubu rero ndashaka umwana wanjye none ndashaka umwana wanjye kuko ndamukumbuye umva ndashaka umwana wanjye pe cyokore ikigoryi nkubwiza ukuri umva uri ikigoryi uri uzikuri feke Uzikurinjije? Nose wagira ngo tubinjije nkawe? Hey! Wowe umaye utuntu tungana gutya sindanareba niba dukora niba tudakora? Ngira ngo ngo bagu umwana wawe? Nza ninjye uteka. Nzabanza ngende ndebe ko bukora ko burino na tate bazapfa. Niba dapfa nta mwana uzabona. Niba pfa uzahita umubona. Yes! Burino na tate. None? Iki? Ntago nakukunga burino mwihorere ko. Ntago negeka. Ivo ntago negeka. Umvika. Ntago negeka. Umvika. Aha. Mbabarira ndananiwe. Wamaze wananiwe gutananirwa. Ndashaka umwana wanjye kandi ndiseriye y'ibi bintu noneho. Ushaka umwana. Kumubona ko rero bizakugora. Ibi bintu niba wavanze ibitavangika ugapfa kuma ngo ngurandagira. Ntabwo njye bajya bandagira. Jessica njye simbeshya. Uri kumva? Ndabanza nsuzume niba apfa uzamubona. Niba adapfa uzakomeza ugiye gushaka ubundi. Kuko ntabwo twaba turinjije se gute. Twaba turinjije nkawe. Ntabwo bishoboka. Ubu mbayinjije kubera ko mbazanye. Ntabwo bayinjije gusa ukoze fake. Ntabwo gahise unya ku mwana. Ubizi neza ubizi neza ngomba kubanza. Nka testinga nkareba ko bapfa nibura hafuye mumwe aho nabona ko bukora wenda nundi akaba ari mu nzira zo gupfa ariko na kimwe kiraba no way nta mwana ugomba kubona se ako nawe ibaze erega uko ni nko kugura ni manguhe umaye uno burozi natwe turaguha umwana wawe nibyanga rero Jessica. Nibyanga urabuta kimubonye. Sibyo reka nta. Ariko mujye mumenya ko wirukanka nimbwa keshuka yimara ubwoba. Koko se? Ngaho genda wa mbwa. Ubwo se ni wowe mbwa? Kanga nimbwa keshuka yimara ubwoba. Ngaho inzira nziza wa mbwa we. Ngo baba. Binahombe yawe mutoto.
umpate hakiri ku masomo murinde batu babaya inamuombea hivi jina la Yesu. Tatirikira kana umvuri gusenga n'umwana wa Bruno. Imana murinda abantu baba babagomenga impubwenge. Dio mina muombe. Sinabumvise nyine numva sibine kurwumva. Bintu muri kumva bize. Eh, umpate hakiri. Ndiko umvuri gutumwanya wo gusatate. Saba buganye. Uyu mwana wiki wamukuye ku muhanda. Uyu namara kugira hejuru azongera subira ku muhanda gucike. Hari n'inkuru ngewe nzi impagazo magara. Umva mubwire nyitate. Hari inkuru ngewe nzi y'umugabo twari tubana mu gipangu kimwe afashe abana batatu bo ku muhanda abazana arabarira. Bamaze kugera mu myaka nka 12 bose nibo biyamba bamwiciye. Abo ntagabo no kwizera. Tati kuki utajyumva ibyo kugira? Nge nkubye ngo wamenye bwo ibintu magaza amagora n'amagura. Ngubasha kunyumva. Ko kunanidanganya. Akuzana imva cyari. Sitagusikiye ata nafanya bongo bitu bya bongo nuko mbigi eh ah hajyo nanjye uzamamagara mbigi ati byamugira garuko acha acha manyanga yako nasema bitu bi bya bibaya bitu una bitosha wapi biye bire nanasema ibaza nyine kuti gutandukana n'isoko kukuru mwere mungana gucya mwari mushesha kanguhe mumeze neza. Ibaze kuno abana bo bazabye ibaze kuno mama zabyakira abaturanye bose kuno bazabyakira abasazira bakacu imyaka bahanye divorce uko nokwica umuco tate wendo sitake wendo mwambiye yende ndabacya n'uyu mutoto wangu ndabacya hapa n'uyu mutoto wangu sinzi ikibazo wende mende we na muzehe wangu sinzi ikibazo ufite kugira unyumve sitagusikira tate wakuhangana ukanyumva basi by'umunoto. Sitake maneno yako, sitake. Ibaze ko mujye gutandukana, ikimbabaje ko mujye gutandukana na sogokuru. Ayende. Ayende. Uyu mutata sitamuwacha, sitamuwacha. Imtabizi ariko nawe ureba kure nk'umuntu mukuru umbushye imyaka irenga 30 n'inga ya 40. Ureba uno mwana ubuhamya ngo haye. Uyu mutata nagufanya nini bandugo? Eh? Guje basuza ndo nawe gasana. Uratwabanaga mu rukundo. Ibyo umuntu bamukuye. Mina kwambia uyu mutota nagufanya nini? Bonu na oga sana. Ari guteza umutekano mu kintu mujyango. Ntabwo uri kubyumva. Sushibage. Ibaze ko mujye gutandukana so gukurije ibyo bikumbaza. Umwambi ahende. Abantu imyaka 80 mujye gutandukana kubera umwana w'imyaka 3. Toka hapa wende na muzehe wako. Wende. Ndasema kila siko nasema. Tata umva ngubwire. Undusha imyaka myinshi ko agiye uzicuza umpamagara umbwira ati ibyo wambwira garuko. Sitakuyita Mungu. Sitakuyita tati sitakuyita ngiye kubye nica hano ku itariki nkizi ngize umwaka uyu n'uyu uzampamagara umbwira ati byawe mpambyiraga byarukuru umana murinde ngibi imbane sitakuyita wende sitake wende na muzehe wako wende umwambi ayende sitabacha uyu mutoni irukane wende tokia munyumba umuso muza mumagara umwe wende basi ndigende uzuvuno mingi sawa sema wende na muzehe wako to wende zako taongeza kudia hapa ndakutwanga to oh nukuri nimbabaje ngire sibyo byibuze ukoresha ikimenyetso ndabizwa kuvuga byo bitakunda ariko ari cyane njaho kubaza ku Fred yambiye ko azana amafaranga kaya Jessica wari uhari jibuse wambaye ikimenyetso kigaragaza ko Fred abeshye cyangwa Jessica ari murabeshya jibuse ugire gucya n'inkubaza yaramuhaye cyangwa ntiyamuhaye niba yaramuhaye jibuse bono kugira gucya ko byakunaniye cyangwa gucya kirageze ubwire Freddy yaje Jessica amafaranga niba atari ibyo ubwira gucya gucya byonyine. Wah, mwehore mureke none se umuntu utari kubasha kuvuga urumva yasubiza ate se yasubiza ate kano gatoki ko kukagira gucya mwehore mwehore ahubwo reka
tubiganireho nge nawe tugerageze hari kumva biriya bintu ariko se ubundi turabyumva gute ko ari ikintu cyabaye hagati y'abantu babiri ubu ngubu koko turabyumva ngo iki gahungiraho nawe kubyumva ko tutari ba marayika ngo tumenye ukuri kwabyo ariko rero reka mubwire mu by'ukuri iyo nkoresheje inyurabwenge yanjye iyo nkoresheje inyurabwenge yanjye mbona uriya mugore wa Bora adashobora kuba yari amafaranga mbona amafaranga ashobora kuba ari mu biganza bya Fred ngerageje kugerageza gucisha mu bwenge bwanjye mu bwonko bwanjye kuko uriya mugore yasakrifiya ubuzima bw'umugabo we koko oke nanjye nkubwire rero nanjye iyo mbitekerejeho nsanga Fred adashobora kugera amafaranga kubera iki kugira ari amafaranga aboneke 80% Fred yari afite umugore nibyo ikindi yabigizemo uruhare rwose ni inshuti ye kuva kera ikindi muzi wa Fred ni umugore rero ntabwo niyumvishe uburyo Fred yakwifata ari amafaranga akagira gute akayarya kandi n'ikindi ikindi kintu ndimo ndibaza Fred yafashe amafaranga ayamushyikiriza mu biganza bwa mbere kandi byarabyemera ariko ntabwo bigoye kongera kumubwira ngo yagarure ngo yampaye mpuye n'ikibazo biragoye se njye icyo kirampagije biragoye se kubwira ngo yampe mu gihe sefa twagerageje cyo kuyakoresha yampe nyifashishe nzayasubizaho biraruhije se ntabwo Fred yakora icyo kintu atagishije inama umuntu n'urukundo utagira nzabikurahe kwari wowe mubyeyi wakabinyeretse none dore icyo mvuze kibikosa nani cyiza njya nkora ngo kibone basi mana yonyine